Tree College twongeye kubasuhuza. Ndagira ngo dukore vuba vuba noneho recap y'amasomo y'icyumweru gishize. Twaganiriye ku bijyanye na budget, ibintu bine byangombwa tubivuze vuba vuba biri urufatiro. Ni urufatiro rwa budget ni food, ibyo kurya, aho kuba, imyenda na transportation. So food, shelter, clothing, transportation, izo nizo mfatiro za budget. Ndibaza ko mwamaze kubishyira mu bikorwa, mwabonye form dushyira mu bikorwa as well. So ubu noneho tugiye gutangira kwiga ku bijyanye na savings. Okay, umuntu yaravuze ati ikibazo gihari ni uko abantu benshi tutazi gukoresha neza ayo twinjiza. So aravuga ati the art is not in making money but in keeping it. So hari uburyo bwinshi bwo gukorera amafaranga, bwo gutera imbere, ariko aravuga ati ikintu cya mbere tugomba kumenya, spend less than you earn. Ukoresha make ugereranyije nayo winjiza. So nta buhanga bundi burimo. Niba winjije 10 ukoresha 9 usigarane ifaranga rimwe nibura. Niba winjije 100 ukoreshe 90 usigarane 10. So hari uburyo inshuro eshatu, 3 reasons tugomba gusavinga. Umwanditsi muri Proverbs 21 yaravuze ati mu nzu y'umukire huzuyemo ubutunzi bwinshi, harimo ibyo kurya, hari amavuta, you name it. Ariko mu nzu y'umukene nta kintu na kimwe cyari kirimo, kubera ko ibiryo byose akabimara nta kintu asigamo. Niyo mpamvu bamwita fool cyangwa insane people. Ugakomeza ayo winjira yose ukayadepansa, ariko ukirirwa gusenga cyangwa uvuga ejo nzazinduka nsange mu nzu yanjye hari amafaranga muri banki yanjye, amafaranga yinjiyemo. Ntaho azava muri your savings. Okay, now hari 3 reasons why we save money. Eshatu. Ya mbere ni emergency fund. Byanze bikunze ibyago bibaho, ntago mvuga ngo ndabikwifurije, ariko byanze bikunze at some point hari umuntu uzarwara, hari imodoka izagupfiraho, cyangwa se telefone izagupfana ikubita hasi imeneke. Hari ibintu byinshi biza bidutunguye. Niyo mpamvu dusavinga for emergencies. So emergency fund ni amafaranga y'ingoboka, ni insurance, ntago ari investment. Icya kabiri dusavinga for purchases. Ni ukuvuga ngo niba nshaka kugura imodoka, nshaka kugura telefone, intebe zo mu nzu, whatever it is, ndasavinga buhoro buhoro kugeza ingeze ko nayo nkeneye. Icya gatatu ni ukubaka ubukire cyangwa ubutunzi. Alright, hanyuma rero kugira ngo ibyo tubikore tugomba kugira gahunda tugenderaho, umurongo tugeraho, plan tugenderaho. Ubushize twaganiriye ko we don't plan to fail, we fail to plan. Ndagasubiramo, ntago dupanga kuba failures, ahubwo dufailinga guplanning. Ndakivuze mu Kinyarwanda. Ndibaza ko mubyumva kameme. Okay, so step ya mbere ni ukusavinga 10% byihuse vuba vuba. Hanyuma ya kabiri ni kuva mu myenda, aha niho hazaryoha cyane. Ya gatatu ni ugusavinga amezi 3 kuri 6 kugira ngo tukubake ingoboka ifatika. Ya kane ni ugusavingira retirement. Ya gatanu ni ugusavinga amashuri y'abana. Ya gatandatu ni ukwishyura inzu vuba vuba tukarangiza ya mortgage twaba dufite. Ya karindwi noneho no kubaka bwa butunzi. Okay, ni steps 7. So tugarutse rero ku ya mbere vuba vuba ahangaha ntatinze. Step ya mbere urasavinga 10% yayo winjiza. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo niba winjiza 500 uragenda ufate 50 mu kwezi kurangira uyashyire ku ruhande byihuse vuba vuba cyane. Niba utayafite usanga depenses zawe zirengeje bibaho cyane, twese twabiciyemo. Muri iki cyumweru tuzajya tugana andi ma ideas ashobora kugufasha vuba vuba kubona bya bihumbi 50 wari ukeneye, bingana ni 10% cyangwa 30 cyangwa se 100 bitewe n'umushahara winjiza. Aya turasavinga rimwe gusa, one time saving. Again, ntago ari investment, so ntago ari nko banki guha interest za hatari. Niyo ushaka kuyashyire muri barafu mw'ishashi, ushyire muri frigo abe frozen. Ni amafaranga y'ingoboka, ni insurance. Niba ukora hasi 150, ubwo ni 10,000 tubishyire ku ruhande. Impamvu ni iyihe? Nuko tugomba gutangira kwiga vuba vuba savings. Gusavinga cyangwa kubika bigomba kuba priority. So nubwo uvuga uti hasi menshi nta kintu kinini yakora, turimo guchanginga behavior. Hari behavior cyangwa imikorere yatumye tujya mu myenda, dukoresha amafaranga nabi, tutabasha kubika.
ubu rero tutangiye kwiga gushyira mu bikorwa vuba hakiri kare mu tuntu dutoya ni gute twatangira gushyira mu bikorwa hanyuma tukagenda tubikuza, right? So igomba kuba priority mbere yo kwishyura ama bills n'ibindi byose, alright? So those are the steps. Ubwo noneho rero kimwe gitaha tuzaganira ku bijyanye no kuva mu myenda na steps tuzashyira mu bikorwa. Ndarangiza kuri aka ngaka akavuga ngo aho umutima w'umuntu uri niho n'ubutunzi bwe buri. Wibuke ko abantu benshi bakoze studies bavuga bati divorce nyinshi zitezwa n'amafaranga, ikibazo cy'amafaranga na management mbi y'amafaranga, right? So please twige gukoresha amafaranga neza ku bwacu, ku bw'imiryango yacu n'abejo bazadukurikira, alright? So mugire umunsi mwiza SP College, ubwo naho ubutaha. Cheers.